rero ni Patrick maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe ni ntagato ko wowe nose Diane umugore tukazabana ko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jewe Mutoni Diane maze kumva icyo amategeko ategeka abashakanye abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Ruhorimbere Patrick umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. bakomeza basoma n'ibindi uko amategeko ariko nako bagenda babisoma uko bigenda biza ariko muri aka kanya tubabwiramo bike cyane bikubiye muri iryo tegeko. Mu rugo umugore n'umugabo banganya uburenganzira. Uratazumva ko afite uburenganzira buruta ubw'umugabo cyangwa se umugabo yumva ko afite uburenganzira buruta ubw'umugore. Mwembi munganya uburenganzira mu rugo n'inshingano kandi zirangana. Mu rugo umugore n'umugabo bagomba gufatanya mu kintu cyose kuko niba inshingano zingana ntawe ukwiye kubaharira mugenzi we kimwe ikintu ndakiharira. Oya, mwembi munganya inshingano uze ko mugomba gufatanya byose, haba gushaka ibitunga urugo, iterambere ry'urugo, gukemura ibibazo byavuka mu rugo, gufatanya gushaka ibisubizo by'umuryango. Ibyo byose umugore n'umugabo barabifatanya. Ntabwo umugore rero yakwirirwa yiryamiye, umugabo niwe ushinzwe byose gutunga urugo byose, kumva ko ari umugabo ugomba kubikora, cyangwa se mu mugabo yicarire umugore ari guharirwa iby'urugo byose. Oya, mwembi munganya inshingano. Niyo mpamvu rero ntawe ukwiye kuvunisha mugenzi we, ugomba kubijyanamo byose, umwe atavunishije mugenzi we, keretse mu gihe habayeho impamvu. Umwe mu bashakanye ashobora kurwara kumva ko utamusiganya ngo ntabwo yagize gutya kandi arwaye, ubwo iyo habonetse iyo mpamvu mugenzi we yiharira izo nshingano kubera ko nyine habayeho icyo kibazo. Ariko nta mpamvu ihari, mwese mu rugo munganya inshingano, bivuge ko mugomba gufatanya buri kimwe cyose. Indi nshingano bibusaba gufatanya ni inshingano yo gufatanya kurera abana muzabyara. Ntabwo umugabo akwiye kurera wenyine cyangwa umugore arere wenyine mu gihe abana bagiriwe amahirwe yo kugira ababyeyi bombi. Niba umwana yagize umugisha wo kugira ababyeyi bombi, mukwiye no gufatanya izo nshingano zo kurera, mukaziha n'umwanya ukwiye. Iyo tuvuze kurera hakubiyemo ibintu byinshi: kurera umwana no kumubonera ibimutunga, kumwandika, kujyana mu ishuri, gushakira uburyo bwo kumuvuza, kumurinda ihohoterwa ryose yahura naryo. Ariko buriya ku isonga harimo kumuha uburere, kumuha indero ikwiye. Nagira ngo nsabe abageni b'uyu munsi icyo kintu muzajya mushyiraho umutima, ugihe umwanya. Umwana ni byiza, wamwambika neza, wamugaburira neza, ariko iyo wibagiwe kumuha uburere birangira nta kintu mumariye. Ni byiza rero ko uburere bw'umwana muzabushyira ku isonga, tuzi umwana indangagaciro, imyitwarire ikwiye, ukamwereka inzira akwiye kunyuramo kugira ngo nawe azabe nk'umuntu w'umubare. Umwana nubwo azaba ari uwanyu, ariko muzibuke umwana ko ari n'umuryango, akaba n'uw'igihugu. Uzamure rero yigirira akamaro, akagirira umuryango mugari ndetse n'igihugu muri rusange. Ikindi mbibutsa rero ni uko ishuri rya mbere ry'umwana n'umuryango, bivuze ko ikintu asanze mu muryango nicyo akurana kurusha ibindi byose azabona nyuma yaho. Ururimi azasanga avuga nibwo azavuga, imyitwarire azasanga mu rugo niyo azakurana,
ababyeyi rero babisaba ko muba bandereyeho kugira ngo umwana nawe agire imyitwarire myiza. Ntabwo watoza umwana icyo udakora, kuko ibyo imyitwarire yawe nyine niyo azareberaho. Biragoye rero ko uzigisha umwana kandi atabibona mu rugo. Ni byiza ko namwe rero mugiye kuba umwana yigira ko ibintu nawe bizamugirira akamaro. Kuri uyu munsi kongera kubwira abageni ibigendanye n'imicungire y'umutungo w'abashakanye. Umutungo w'abashakanye buriya ucungwa bitandukanye n'umutungo w'umuntu ku giti cye. Muri aya masaha uri wenyine wari ufite uko ucunga ibyawe kuko wari uri wenyine. Umutungo wawe ushobora kuwutanga, ushobora kuwugurisha, ushobora kuwukoresha icyo ushaka ndetse no mu gihe ushakiye. Ariko iyo ugize uwo mubana mugiye gufatanya umuryango, urugo, hari ibyo muba mwaraganiriyeho cyangwa se muba mwarumvikanyeho ku micungire y'umutungo. Ushobora kuba muvuga ngo twebwe ntabwo tuzajya tuhaha muri uru rugo, tuzajya tujya muri resitora, tuzagera hano ntakeneye icyo kunywa byaza yitwaje, twebwe amafaranga tuguye tuzajya tuyarya uwo munsi, ejo nta ejo nyine biterwa n'icyo mwagize gute mwumvikanye ku micungire y'umutungo w'umuryango wanyu. Niyo mpamvu nababwiraga ko umutungo w'umuntu ku giti cye ucungwa bitandukanye n'umutungo w'umuryango. Kugeza uyu munsi rero mu Rwanda dufite uburyo butatu bwo gucunga umutungo ku bashakanye. Hari ivangamutungo rusange, hari ivangamutungo muhahano, hakaba n'ivanguramutungo risesuye. Iyo tuvuze mu ivangamutungo rusange, iyo uhisemo ivangamutungo rusange uhisemo iki? Uvuze ko mwiyemeje ko mugiye kuvanga umutungo wanyu wose, ari umutungo mwari mufite mutarashakana, ari umutungo muzabona mumaze gushakana, ari impano inshuti zishobora kubaha, ari umurage ababyeyi bashobora kuguha, ari amadeni waba warafashe nabi uzafata. Ibyo byose murabivanga, umugore akagira uruhare rungana n'umugabo kuri uwo mutungo. Akaboko kiri akaboko. Yewe umuyobozi afite maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemera kuko wowe Mutoni Diane utera umugore tukazabana uko twarabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Murakoze. Abiteganya rero mbere Patrick maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye ntagato ko wowe Mutoni Diane utera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. maze kumenya icyo amategeko ategeka abashakanye, nemeye nta gahato ko wowe Muyobozi Patrick mbere umugabo tukazabana uko twabyemeje. Jewe Mutoni Diane maze kumva icyo amategeko ategeka abashakanye, abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Muyobozi Patrick umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Canona te pehe sofe, kagona
Samo de Zala. Animation de venir à son paix. Chini usajili wala maskini pero nasibe defa yawe singizwa mwami w'abami tabula samo defa gukomera kwabo Tambularicação de visa Zana também Tivana Samode de visa Ibaswa mwami w'abantu kula tambula samo de pa kula samo de pa kero
sais pas. On se va là, ouais. Yahweh. Yahweh, Yahweh. Quelle on a fait ce fait? Quand on a sa mode de ça là, animation de venir à son père.